Merci beaucoup. Quand on connaît, on connaît. Quand on ne connaît pas, tu n'as qu'à apprendre. Au lieu de parler, il faut voir avec des yeux. Oh, yo, bon, on a un docteur qui a soigné Bango. Tala Soko, il a vu son nom, salut, Moussala. Groupe des infos. Groupe des infos. Tala Pema, oh, on a un ameli. Ça qui t'aime, mon bambi, roté, ou a pété, mais la colo est ngomba. Merci beaucoup. Toloba, toko wa pona yokolo. Pona yokolo, on a vu ce que tu es capable. Pona yongo, merci beaucoup. Kandi bumwe uyu munsi turi kuwa kane tariki 8 z'ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2024 tukaba twinjiye mu studio za radio umwe tumanuka mu karere k'ibiyaga bigari cyane cyane duhita twerekeza mu karere k'imirwano nk'uko twababwiye ko radio umwe yawe sezanye kuzajya babera aho iriya mirwano ya RDF M23 iriho irimo ihanganye na FARDC ndetse na SADEC na wazalendo banyarwanda n'abanyarwanda kazi ibintu birakomeye cyane twakwibwira babwira ko mu byukuri mu bita Paul Kagame na RDF iwe bamarwara intambara yo kwiyahura ino minsi yose cyumweru gishize kikaba zitabagendekeye neza ariko tukaba tugiye kureba imirwano uko yagenze ejo hashize ku wa gatatu ubwo abagera kuri 400 bahasize ubuzima abandi bagakomereka ubwo RDF 23 bari bamanutse ngo baje gufata sake ariko ibyo bahahuriye nabyo ni nka kwa kundi ngo bakubiswe cyangwa bagizwe nk'ibyo ifundi igira ibivuzo ba mu byukuri twavuga ko FARDC na SADEC bakoze offensive kandi ikomeye cyane kubera yuko ubwo RDF M23 bari bageze mu nkengero za sake gose bari muri ya misozi ikikije sake urabona iyo wageze kibati uri muri sake mu byukuri kibati ni hariya ariko hakaba hahise hazamuka ikintu bita offensive FARDC na SADEC bakaba baracanye ikintu bita umuriro wari uvanzemo ku butaka ndetse mu kirere za skoi na za helikopteri zari zirimo zihashya RDF M23 umunsi w'ejo hashize ku wa gatatu rero hakaba harabaye intambara zikomeye cyane ndakeka ko mu buzima bwa Paul Kagame na RDF n'umuriro wa mbere bahuye no bakavuga bati hapa tumekoma kabisa antuka nanye narebye ukuntu byayimeze zaba ari imbunda zikoreshwa ku butaka yaba ari skoi ukuntu zakoze amaturu menshi cyane kandi ngo zarimo zirasa kuri access zitandukanye ntabwo ari hariya honyine muri sake honyine za helikopteri nazo nuko ubu tuvugana banyarwandakazi iriya misozi yikikije sake yuzuye imirambo ya RDF M23 hari amavideo menshi cyane nuko tudashobora kwerekana kubera uburenganzira bwa muntu ndetse na polisi za YouTube ariko amavideo dufite ni menshi abakubiswe na sikoyi bagacikamo ibice ku misozi mu ndakeza bari barimo n'imirambo gusa aho twabonaga bazarendo bajya gutoragura ibibunda bikomeye harimo bisasu bya antitake harimo za machine gun nyinshi cyane bigaragara ko mu by'ukuri ikintu bita sikoyi ejo yakoze ibara banyarwandakazi nakomeje mbabwira ngo mu bita Kagame namubwiye ni umwaka ushize n'amezi abiri wakwirukanye kabare nka kugira inama aho kugira ngo uzasebye unicishe abanyarwanda kugeza kuri iki gipimo karake biraba ibintu byabaye mu iriya misozi iri hejuru ya sake uretse umuntu utarabyaye niwe wavuga ngo fandi wacu Paul Kagame buna abana bagira muri 300 300 400 bapfa umunsi umwe ingunga imwe mu masaha make cyane batwitswe cyangwa bashwanyagujwe na ziriya sikoyi na za panci ziriya helikopteri na za bombardoma nyinshi cyane ubu banyarwandakazi amavideo mfite abafite nimero yanjye nshobora kuyabaha kuri inbox nayabaha ariko biteye ubwoba kubireba kuko kubona ukabona abantu amagana ukareba uburyo sikoyi ubukana bwari amabombe ya sikoyi aho umuntu agenda agacikamo ibice bitanu biteye ubwoba kubireba abanyarwandakazi rimwe na rimwe muzajya murebamo n'abanyu mubamenye ni nacyo kintu kibabaje cyane kuko mfite amavideo arenga 300 mfite amafoto arenga 2000 aho bagenda berekana ibyabaye umunsi w'ejo kuwa gatatu
biriya bintu biteye ubwoba banyarwanda banyarwanda kazi nahoze ndeba ibyo bakensi barimo bande bose baskovia ariko sinzi niba bajya berika aya ma video y'ibyabaye ejo icyo twita indege kire cyo bita FARDC SADEC mu kirere bakoze ishano bakoze offensive kandi mwibuke abanyarwanda banyarwanda kazi bemba amaze bamaze gushyira ya guverinoma muri ku bintu bimeze murabyibuka bemba aravuze ati ubu ngubu twashyizeho ingamba zose zo kubohoza ibice byose RDF yigabije ntabwo bakivuga nayo 23 niko bimeze koko ejo kwa gatatu hashize RDF 23 bari bamanutse baje ngo baje gufata sake ariko basanga biteguwe cyane ari yaba FARDC yaba ndetse na SADEC bazicanye ikintu bita umuriro nkeka ko Kagame mu ntambara zose yarwanye imyaka 30 ntarahura n'uriya muriro batwitse abantu indege dura duca twa skoyi tukura amaturu n'amaturu mpaka no mu ijoro barabaherekeje babazamuye wakakanya tuvugana wavuga ko sakishwa iri itakiri mu premier nase ahubwo ikibazo turimo kubona bakubiswe bazamuka babashoreye indege zibashoreye bombarduma zibashoreye ziberekeza mushaki ndetse na karuba haba ntekeza uri mu minsi mike ya mushaki nayo iravamo byanze bikunze kandi mushaki ikavamo karuba ikavamo ikiraba gisigaye ni ukubakubita baberekeza rucuro nicyo kirimo kigaragara intambara y'ejo kuwa gatatu abanyarwanda abanyarwanda kazi badamu mwabyaye badamu ufite abagabo banyu muri boherejwe muri Congo uyu munsi wa none bashobora kuba batakiriho kubera yuko ibintu biri hariya ama video dufite hano uretse mwene Rutagambwa wahisemo kuzagira abana b'abanyarwanda ibiraro azafatiraho biriya birombe bya rubaya ariko navuga ngo ni ubugwari uyu munsi niyo mpamvu mbigarukaho ngo igihugu cyagushije ishyano kigira abajenerali kenyege kigira abajenerali Howard kigira abakoroneri n'abaritu na koroneri kenyege Howard tugira abamajoro n'abakapiteni kenyege Howard aho buhereza abana ba rubanda bishoboka gute ko ufata umuntu ukamuheza amashini byane ukamuhereza RPG na Kalashnikov waranyuzwe kumubwira ngo najye guhangana na Skoy najye guhangana na Punch z'Abanyamerika ibi noneho bimwe mwagira ngo ni ikino nya gutinyisha no kugira gute ejo muri sake barabibonye umuriro batigeze babona kandi bari bamanutse bazi ko bagiye gufata sake barakubiswe barongera barakubitwa barabakubita umunsi wose ndetse no mu ijoro Skoy zaya zigikora operation kandi aho tuvuga ni kuri axe zigira kuresha eshatu barimo bakubitirwamo aka kanya ahantu babagejeje FARDC na SADEC ni badahagarika mu minsi mike mushaki yose iravamo na kaubaz iravamo baba babasigiye inzira yo kuberekeza za rucu za tongo rucu niho hantu babasigiye mweso yo ntabwo ikiri ikibazo mweso na ejo bundi mwabonye imirambo kuntu byari bimeze banyarwanda banyarwanda kazi aba bagabo murimo mubona arimo kugwa muri Congo bafite abagore mwabonye nka majoro rurango siza abana bane tunumwamenye nabonye uburyo Skoy kubita indake yose barimo igataba cika imitwe bagira gute biteye ubwoba abanyarwanda kubireba bishoboka gute ko wafata itopita wafata abasirikare ukabaha itopita ngo niwe ujye guhangana na Skoy abanyarwanda abanyarwanda narababwiye ngo nyuma y'ibi byose Kagame na RDF na FPR dufitanye urubanza Kagame ni intore dufitanye urubanza ni ibi twababwira Skoy na za helikopter zirimo zirahamba abana b'abanyarwanda muri iriya myobo kugira ngo umuntu bita cyomora azagumye kwambara isaha miliyoni 300 kugira ngo umuntu bita Ange akomeze kugendera mu modoka ya miliyoni 800 kugira ngo umuntu bita Paul Kagame agomeze kwitungira indege ze eshatu private jet zihagaze miliyoni 800 misozi ya Masisi yuzuye mirambo y'abanyarwanda mu ntangiriro z'urubwiragi nti Kagame azadusigira ikintu abapfakazi benshi azadusigira imfubyi nyinshi azasiga igikwa mu muryango nyarwanda nibi nababwiraga umunsi w'ejo wonyine muri ya misozi hejuru ya sake turimo turabara abagira muri 400 bishwe n'iriya migwano y'ejo kandi gikomezamo banyarwanda
gasanga za TV1 bakensi abo ba mu rwa gasabo ngo ni Baskovia barimo barogeza ngo 23 ngo yakoze umuti banyarwanda mwe kwirengagiza aho turimo tuvuga abana ba rubanda turimo turavuga abagabo b'abagore turimo turavuga abapapa b'abana barimo guhambwa na Skoyi hariya mu ntambara za Paul Kagame ngo yisubize ibirombe bya rubaya Felix Chirombo yamwambuye yarangiza akaza narrative ngo z'abatutsi no ntaga narrative z'abatutsi ikibazo ni ibirombe bya rubaya byacungoga na mwanga cucu bambuye Paul Kagame akaba atagifite access kuri byo ntabi akaba na barubanda mu baraguhari bari bamanutse baje gufata sake bamanutse ngo baje gufata sake ari nayo mpamvu nkeka ko uyu munsi wa none mushaki ishobora kuva many time kuko ibibunda bikomeye byose bari babimanuye babishyize mu iriya misozi iri hafi ya sake kuko bari biteguye nta shiti ko bagiye gufata sake umujyi wa sake wawinjiramo mu gusubirayo Skoyi na ziriya na ziriya helicopter za panja zikaba zaragiye zishwanyaguza biriya bibunda byabo binini hari impamvu nimo gutekereza ko imushaki na karubahatakiri imbaraga zikomeye cyane kuko ibibunda binini bari babimanuye kandi byose byagiye bisenyagurwa na bombardoma za Skoyi na ziriya helicopter aho twanabonye ko hari defense zimwe za RDF zagiye zikubitwa abarokotse bakiruka n'imbunda bakazitamo twabonye abazarendo barimo baturagura ibintu ibibunda bikomeye bya machine gun bishyashya baturagura ibibunda bahataye birukanze bikwereka ko mu byukuri intambara y'ejo yari ikomeye cyane kuko babakubise babashorera babasubiza karubana mushake kuwareba imbunda n'imirwano ukuntu yari imeze yari ikomeye niyo mirwano ya mbere nkeka ko Kagame yabarwanya umunsi w'ejo hashize kuwa gatatu nkeka ko aribwo bwa mbere Paul Kagame na RDF yiwe bahuye n'ikintu bita umuriro atari yigira abona mu ntambara zose ya Rwanda kuba arakubiswe imisozi yose banyarwanda banyarwanda ama video mfite twashyize ku karubanda nkeka ko Kagame atarara mu rugo wayasangiza abanyarwanda bose bakayabona nika ko bari abagore bari abana batangira kuvuga bati uyu ni kaza n'umuntu wa nikaka masaka azazi marika zivukamo nini bintu nababaje cyane abanyarwanda baracecetse bati bapfe cyangwa ba ntibapfe icyangombwa ni uko bazasigara bazagira rubaya Paul Kagame akabona amafaranga yo kugumya kwigurira amadege n'ibiki byose no kubaka imiturirwa muri Kigali akabagore b'abantu abana b'abantu baguye mu ziriya ntambara za Paul Kagame n'aba imperialist bafatanyije gushaka kwiba imitungo ya Congo ariko banyarwanda Congo bibye Congo bakubise ntagaringiye umuntu bita Jean Pierre Bemba yabwiye ati uhereye none ari wo munsi wo kuwa kabiri ati guverinoma ifashe icyemezo na mezire zose zo kwisubiza uduce kandi koko gakeye bahita batangira offensive ejo kuwa gatatu hashize offensive yatangiriye hariya isake bakubise ikintu bita DF imirambo iruzuye ahantu hose amafoto fone yanjye yuzuye amavideo yuzuye aho indege zakoze amaturu ntazi umubare aho zari kubutere zakoze amaturu ntazi umubare aho Skoyi zakomeje guherekeza no gushwanyaguza ibirindiro bya M23 RDF biherereye nyuma y'iriya misozi ikikije isake ibi byose bifite amavideo yabyo banyarwanda ni iki Kagame yahaye abanyarwanda ku buryo ari impumyi bumva ko bagomba kuzamupfira intambara nari babwiye kuva kera abanyarwanda akazi kuri radiyo y'ubumwe ariko twongeye tubabwire ngo sake yabaye sake RDF 23 bahuye n'uruva gusenya si ugukubitwa gusa ahubwo bakubiswe z'akabwami imisozi yose yuzuye imirambo n'ibikoresho by'imbunda bataye mu madefensi yabo bazarendo barimo baratoragura fansifu yatangiye akanya turimo tuvugana uyu munsi ku wa kane tariki 8 FARDC SADEC bakomejemo offensive mu bice bya za Kibumbu Nyiragongo hariya aho bita Ubumwe za Kanyamahoro hariya kuri na 3 antenne naho byahabereye
bigaragara ntabwo ari 23 RDF baje muri offensive ni FARDC SADEC bagiye muri offensive kandi ntambara zimo zyabera ntabwo ari kure cyane y'umupaka hari ikibumbe naho hatangiye indi izindi ntambara ziriwemo bakaba bashoboye kuderuja base 3 banyarwanda banyarwanda kazi FARDC SADEC yashoboye kuderuja RDF muri base 3 zari zikomeye cyane hariya muri Nyiragongo muri kibumba hari base 3 base baderujemo urumva umunsi wo kwa gatatu FARDC SADEC bakubise banaherekeza RDF M23 bayivana isake bayigirenza ya misozi yose ishyishije isake bayerekeza imushaki na karuba kandi operasiyo zirakomeje none bukeye na operasiyo zindi zitangiriye hariya kote kibumba Nyiragongo uyu munsi kuwa kane tariki 8 bakaba bashu FARDC yashoboye gutsinsura cyangwa kwirukana RDF muri base 3 zari zikomeye bari bamaranye igihe kirekire cyane aho naho na hantu strategique naho kandi bitari buze guhagarara banyarwanda nyarwanda kazi aka kanya nkurikije analyse y'ukuntu intambara twakomeje kugenda twibabwira kuri radio umwe Manda François ntacyo ntakoze abanyarwanda narababwiye barabasirikare narababwiye barabajenerali narababwiye barabakondere narababwiye barabakapitene n'amajoro narababwiye none dore barimo barapfa nk'imbwa ku misozi ya Kongo hari barabagwa wabaye igisirikare kimeze gute bize igihe gisirikare uretse ko wagira ngo abantu yabagize kuko nibyo bavuze ngo barabakorupa mu bwonko bakaba deformata bakagira gute kuko nibyo umuntu wize igisirikare akagera ku ipeti rya general du general de brigade ja colonel ya majoro akabaza ukuntu ingamba zirwanywa ushobora gufata abasirikare gute nawe ukabakurikira ufite kachinikove na za rapigi n'ubundi bubunda buto buto bwo gupirona ari kubize neza ko muhanganya afite skoi mu kirere ubize neza ko afite za drone CH4 mu kirere izo ntambara wayegemo gute uretse kwiyaho no kwahura abana ba rubanda banyarwanda utumwe turavuga ngo FARDC na kuwariso yayo bafunguye front ahantu hose hari base zikomeye za RDF biza biza gushimangira aho umuntu bita Jean Pierre Bemba ministre w'ingabo yavuze ati uhereye none kwafashe mizire zo kwisubiza ahantu hose RDF yafashe ishaka kuvuga ko offensive yatangiye ntabwo uhagarara banyarwanda rere grave kwa gatatu offensive RDF yashatse gufata sake bayisubiranye nyuma yamo barayizamura mu buryo bubi cyane imirambo iruzuye ku misozi hariya amavideo ndayuje muri phone yuzuye amafoto aruzuye muri phone yuzuye aho tubara abagera kuri 400 baguye muri iriya offensive yabaye abakomeje tuzi umubare mwese no hari amazi iminsi naho buri munsi naho hagwa abandi none uyu munsi kuwa kane kote kibumba naho offensive zatangiye bashoboye kwirukanwa RDF muri base 3 zari zikomeza RDF intambara aho irimo kwerekeza mu kemba bwiza wa mu fez de doguer ikintu asigaranye ni kimwe no kudeklara intambara kuri Kongo akinjira kiwazo nicyo kintu cyonyine asigaranye akinjiza kudufaru twiwe n'utuburende simbizi tuzanyura hese ziriya drone CH4B zipakiye za misile kandi zirewe sinzi uko azabigenza sinzi ko uriya mufezi de dogera azabigenza abanyarwanda baracecetse ari aho ngaho ngo bawiri bakufe mu moya songe ngo atajenga inji cyose ibi bipindi byo kwigira umufezi Rodegero ugateza intambara mu karere ni byose ni butangiye kubona ko babagabo mwakubise imyaka 30 igihe cyageze kagasuzuguro kaba ari abagabo ngo barwana ngo wadubi ni muwoga
skoye jo zari tu yabantu nabonye hantu mu ishyamba aho bari bihishe bomba tumaze gitangira ishyamba ry'intuzu ry'inzitane rwose harimo ibiti by'ingwiza marumbo skoye yakubitaga ibiti n'abantu bose bagacikamo ibice n'ibice ayo ma video turayafite biteye ubwoba kubireba banyarwanda kandi cyiza kibi bibi Agariza ntambara kabare byatwaye abana ba rubanda 1100 kagarukana 700 za kitona ubu noneho tubifite on records byose biri documente nyuma y'ibi byose niyo mpamvu nkunze kuvuga ngo Kagame na RDF na bari abajenerali bayoboye biri abikorwa byose dufitanye rubanza n'aba badepute n'abasenateri dufitanye rubanza ntabwo ari imikino kuko documente zose turazifite byose biri on records uko izo operations zirimo zigenda turabifite byose batwara abana ba rubanda turabifite byose birabitswe baba binjira uko binjira bari nyuma mupaka hari ibirunga ubuntu binjira ku mirongo y'urugamba ubuntu za drone ziza kaba foto zikabatwereka barimo bacacana barimo banyuranamo mu ndake muri za defense zabo bajya kwihagarika batetse bajya kuvoma tuba tubareba tuba tubibona bakaza no kubatwereka skoyi noneho zitangiye kubarasa uko abarokotsi barimo kwirukanka bataye n'imbunda wazarendo barimo baze turagura mu defense yabo ama video turafite nuko kubera YouTube tashobora kwemera ko tuyabereka ariko abanyarwanda turakoreshoka byose aya makuru agere ku banyarwanda bose mukwira kwize abashaka ayo ma video yose y'urugamba ko rwagenze sake nababwira ko ari départ cyangwa commencement ya offensive ya FARDC yagenze neza cyane bakubise ikintu bita RDF abana b'abanyarwanda bashiriye arangiza ngo twe turabanze igihugu nanze igihugu ni rutagambwa nanze igihugu ni kabarebe nanze igihugu ni bari abambu general murokore ba general mubarak guheza abantu ba rubanda bakabaha karachinikove na rpg na mashini gani ngo nibajye kurwana skoy na ch4b zikorera kuri satellite aho nta hantu wabihisha satellite ibikureba niyo mpamvu murimo no kubona ko ziriya artillery zo ku butaka nazo zifite zimo kugira success kuko zifite amakuru directuma arimo kuva kuri satellite aho bakwereka umwanzi aho ari igahita bashyira mu application igahita ikwereka uburyo imbunda urayishyira kuri angle runaka ubundi ushobora guhusha niyo mpamvu ubona bombardement zirimo kuba ziravisa kuri objective kubera ko ni ibintu ziriya drone CH4 ziraza zikadetekta umwanzi ahantu ari par satellite noneho kuva ku mwanzi na altitude barakarikira na distance y'abapiro naho bari bagahita babahereza angle bashyiraho umunwa w'imbunda ziriya mbunda zirasakura ntabwo bahushaho na santimetero iraza ikagwa hahandi ya drone CH yerekanye aho bari benshi ari ikiguri cyabo ihita ikarikira distance na angle wa mupironera agiye gukoresha agahita azamura imbunda vuba vuba ibirimo akayishyira kuri angle runaka akaza agatera muri wa mwobo hahandi drone irimo kumwerekanye kandi koko na drone CH4B ziriya zononeho ziri loaded zifite amabombe n'amamisire nazo zirimo zirakora ama operation bigaragara ko umunsi w'ejo FARDC SADEC beretse Paul Kagame ko ari umwana muto uretse ubwiyahuzi kandi bazadiringana ibyo byaragaragaye cyane umunsi w'ejo antuka nkeka ko sinzi uko barabigenza Kagame asigaje gusumenamo abasirikare agatangiza intambara noneho ikiba kikaba bomba homboka biraza bisambuke sinzi uko babyitwa bikora ariko ikigaragara cyo iyi offensive ya Sake yerekanye ko Paul Kagame ntambara gafite uretse ubwiyahuzi no kwicisha abana ba rubanda byose twarabivuze abantu bacecetse intore zacecetse muri diaspora ntabwo zirimo kuvuga ahubwo ngenda numva amakuru impande n'impande muyomba wanjye yapfuye anko wanjye yafiriye hariya Sake anko wanjye yafiriye kiro hariya Mushaki Karuba anko wanjye nani birababaje cyane abantu barimo bararira mu ngo zabo ntibashobora no gukora ibiriyo ngo batumire abantu baturanye baze mu kiriyo icyo kikwereka nababwiye ngo Kagame na RDF ni kimwe na cya kinyoni cya Autriche iyo kikanze ikintu gihisha umutwe ariko umubyimba wundi wose usigara hanze
kandi cyo ngo kiba kizi ngo kihishe niba RDF RDF ni body ni cyagihimba cyose gisigaye cya Autriche ubwo ka M23 niko bihishamo dukwereka ko mu byukuri izi ntambara zirakomeye cyane abanyarwanda n'abana kazi turimo turinjira mu bihe bikomeye cyane kandi offensive za FARDC zo kwisubiza ibice byose zatangiye Kagame kinasigaje ni kimwe aramenamo arinjira mu ntambara mu buryo bweruye akubitwe bamusubiza inyuma agenda nko kwidi amen yagiye cyangwa se arabigenza gute arafunga imipaka bareka bariyo bahireyo ibyo nabyo ntago tubize ibyo byose nibyo nababwiraga ngo Kagame yarababeshye kandi banyarwanda banyarwanda kazi narabwini wiringira inkumi mu nzu bwa kikagutamaza Paul Kagame yagiye mu nteko ati Kongo nzajya no murambo ubwo yari yize ko bayavi bazamuhesha ngo matarwanye ati rwose abana banyuma bakora umuti nibyo twabibonye bagaramye cyangwa baciye ibice na za skoyi na za helikopteri masisi yose yuzuye imirambo niko byari bisanzwe bimeze ingamba nyinshi zagiye ziba ariko imunsi w'ejo kuwa kabiri itatu hashize byo nuko habaye ibintu bitabaho kuko bari bazanye ingufu zikomeye cyane none ukabona ko n'uyu munsi na none muri kibumba naho nyirango ngo hariya hatangiye imirwano ikomeye cyane aho FARDC SADEC bashoboye kwirukutsinsura RDF mu birindiro muri base eshatu bari bamangiye kirekire cyane kuva na EAC zangabo za EAC z'igihari habaye imirwano ikomeye cyane mu byerekana ko intambara noneho yahinduye icyerekezo Kagame nta choice afite agomba kudeklara intambara akinjiramo n'abasirikare be bose banyuma uko azabigenza si nkunzi kubera ko FARDC ifite satellite ifite izo za skoy ifite za mwari ibintu birahari birateguye byose ubwo bubunda bwiwe na bwambutsa azabunyuza kuri goma se hariya cyangwa hehe se zacyumbariya gaz cahe na ziriya drones C84B zikontrola kiriya kirere byo nta undimo kubona mu byukuri games over nuko mbona arbitre gusifura asa nk'ubareka ngo barangize umuhango ariko ibi ntagi tutababwiye ko Paul Kagame agiye kuzakubitwa ndetse agateshwa gaciro hahandi yari yarigize umusezero dogere akaba agiye gukubitwa n'umuntu bita umusivile ariko wakamiritse muri diplomasi wamenye ko ibiturika atari byo birwana intambara ahubwo na diplomasi ari mpamvu ubona faci yirinze affrontement direct abanza gushyira imbere intambara ya diplomasi ndetse na media iyo yarayitsinze cyane ku ijoro Paul Kagame rero wariringiye ibiturika bamwimye chance akatanya noneho fide sirage kandi nubwo naje nabwo fide zifite mu kirere ifite muri space ifite muri space buryo bigaragara ko mu byukuri ibi bintu birakomeye cyane ibintu birakomeye cyane abantu bicicitse niyo kintu kigumya ngumya kwibazaho amwararira mu miryango hagati yabo gusa kandi ibi byose narabwiye abanyarwanda izi ntambara za Paul Kagame zisasiga zerekanye abanyarwanda cyo turi cyo turi inyamaswa abanyarwanda turi inyamaswa n'inyamaswa zigira ubuntu Paul Kagame n'abari abajenerali bafatanyije izi ntambara ni inyamaswa sinzi z'ubuhe bwoko Banyarwanda mbereza ama video y'ejo kuwa gatatu hiri mu misozi ya Sake hariya mukareba abana ba rubanda bagaramye hariya mukareba abagabo b'abagore bagaramye hariya baciwemo ibice na ziriya skoy ejo kugira ngo Paul Kagame asubirane ibirombe bya rubanya Banyarwanda onda kubabwira ngo nyuma y'ibi byose Kagame na RDF ufitanye urubanza Kagame n'abadepite n'abasenateri dufitanye urubanza n'abariya bose bafata ibyemezo dufitanye urubanza kuko aba bana ba rubanda barimo kujya guhambisha hari mu nyungu z'umunyagitugu n'aba imperialiste bafatanyije kwiba umutungo wa Congo niyo mpamvu ze ngo nyuma y'ibi byose hazaba urubanza
nyuma y'ibi byose Kagame na RDF Kagame na kare agatsiko na kiri kugafatanyije dufitanye ubanza Abanyarwanda rero nkuko bisanzwe ibiganiro bya radio umwe na kadashira dukomeje kubakurikiranira amakuru ku rugamba tuba tubikurikirana byose kandi nabwiye ngo ya offensive mwari mutegereje ngiyo yatangiye uyu munsi wa kabiri kandi ntago ibintu biraza guhagarara ikirakurikiraho twe turimo turayibona mu gatsiko nkeka ko batangiye kubona ko iby'imikino byavuyeho byo kuyandikisha urupapuro ngo bagiye muri seserofe ibyo babikoze ku Habyarimana birakunda babikoze no mu minsi ya mbere FARDC irabikurikiza kubera ubushukanyi bw'aba imperialiste ariko this time abinyeka ko FARDC izongera gukora iyo mistake bagomba kubakubita babakubitiye rimwe gusa mu Rwanda bahisemo guceceka ariko icyo nzi cyo nuko nyuma y'ibi byose babande bacecetse bose bazabona ko babaye mu Rwanda ngiye mbivuge ngo cyo cyagushije ishyano tugira aba generali b'ibigwari coward abakoloneli b'ibigwari baba coward aba major na kapiteni b'ibigwari baba coward tukagira aba senateri b'ibiduma b'ibiragi tukagira aba depute b'ibiduma b'ibiragi ariko aba bose kongere tubabwire ngo nyuma y'ibi byose dufitanye urubanza akibabe cyo kumva bene yo cyari igihe cyiza cyo kwitandukanya mu myanyitugu ako mwahisemo kuzamugwa inyuma akikibaje n'abana ba Rwanda mujya guhambisha no guciramo ibice hariya ku ibyo turimo tureba ibyo turimo tubona n'inyamaswa zagira ubuntu murakoze rero mwe kumwe nanjye Francois mutuye mu ngo ku rubuzi bwa radio umwe ku rugamba nababwira ko rwose tuhagaze neza umunyagitugu we ayimara guhana n'iminsi ye ya nyuma ayimara bayinga time kugira ngo arebe ko yakomeza kugumana ubutegetsi ariko twamubwira ngo ntacyo azakora kizatuma abuguma ho kubera yuko nkeka ko igihe cyiwe cyarangiye usibye ko arimo kurwana no kugira ngo arebe ko yamaraho kabiri ariko abo bose bamuri inyuma nababwira ngo nyuma y'ibi byose hari urubanza murakoze cyane nawe utaha.